Izina Jessica izina ry'umukobwa ushabutse kandi ukunda guseka. Jessica ni izina rifite inkomoko mu rurimi rw'Igiheburayo aho bandika Yashai, rikaba risobanura ngo Imana irareba, ndetse rimwe na rimwe hari aho risobanura ubukire. Hari byinshi biranga ba Jessica, ariko mbere yuko tubyinjiramo reka dusuze kandi duhe ikaze buri umwe wese usimo kubana natwe. Njye basuhuza nkanabaha ikaze, ndi Singizwe Edith. Turi kuri Media Empire aho tugiye kubana mu gice twari ubusonero bw'amazina. Uyu munsi dufite izina Jessica. Ba Jessica tubahaye ikaze by'umwihariko, nimuze mwumve n'ibaranga bitewe nuko babitiriye iri zina. Niba utitwa Jessica kandi nawe ntabwo hejwe, kubera ko ushobora kuba ufite inshuti yitwa ko kuba wifuza kumva uko inshuti yawe iteye. Ushobora kuba warikunda wenda uri umubyeyi ukaba waryitirira umwana wawe. Ntabwo dutinda mu bintu byinshi rero, reka dukomeze n'izina Jessica aho tugiye kubabwira ibintu biranga ba Jessica cyangwa se uko ba Jessica bitwara. Aho ikintu cya mbere kiranga Jessica, Jessica ni umuntu ushabutse kandi ukunda guseka. Nk'uko twabivuze tugitangira, twavuze ko Jessica ari umukobwa ushabutse kandi ukunda guseka. Iryo zina nk'uko mwabyumvise n'ubundi aba ari izina ry'umukobwa. Ubwo ku mwana w'umukobwa witwa Jessica, cyangwa se niyo waba utari umwana ariko ukaba uri umuntu mukuru, twizi cyangwa se nawe ubwawe wiyiziho gukunda guseka. Uri umuntu ushabutse, ntabwo ujunjamye nk'uko hari abantu bavuga ko baba bajunjamye. Ikintu cya kabiri kiranga Jessica ni uko Jessica ari umuntu uzi kuvugira mu ruhame, ndetse akaba azi kwisobanura. Buriya ntabwo ari abantu bose babasha kujya imbere y'abantu ngo bavuge. Ntabwo gipfa kuba nyine hari abantu bari kumureba, hari abantu bamuhanze amaso, akaba yahita acika intege cyangwa se akumva no kuvuga no gusohora umwuka biranze. Abantu rero bameze gutyo barahari kandi ni na benshi, ariko nanone ntabwo abantu bose cyangwa se abantu twese duteye gutyo. Hari abantu bashobora kuvugira mu ruhame bakabasha gusobanura ibyo bari kuvuga, cyangwa se nabwo bakabasha kwisobanura. Uyu Jessica rero nuko ukateye. Jessica azi kuvugira mu ruhame ndetse akabasha kwisobanura mu byo ari kuvuga. Ikindi kiranga Jessica nuko Jessica ari umuntu ukunda kwiga ndetse no gukora ibintu by'ubugeni. Ni umuntu nyine uzi guhanga udushya. Ibi ngibi rero bituma akunda, cyangwa se usanga yisanga cyangwa akunda kuba yakora akazi gatuma ajya ahabona, agahura n'abantu benshi maze akishimana nabo. Urumva, umuntu ukora ubugeni, ku muntu ushaka guhanga udushya nyine ngo niyicara aho gutyo gusa, cyangwa se akumva ko yagira akantu akora katigeze gakorwa n'abandi bantu. Ibyo bintu nyine bituma umuntu umeze gutya ahura n'abantu benshi baje kureba bya bintu yakoze, baje kureba ibishya nyine bitigeze bibonwa mu gihe cyahise cyangwa se mu bihe byabanje. Rero na Jessica ni umuntu ukunda guhanga udushya, cyangwa se wiyiziho cyangwa se uzwiho ubugeni, aho abashaka nyine gukora ibyo bintu kugira ngo abashe guhura n'abantu benshi cyangwa se n'imbaga y'abantu nyamwinshi. Ikindi kiranga Jessica ni uko Jessica ari umukobwa ugaragara aho ari hose. Abahungu bose usanga bamukunda, ariko we nyine ntabiha agaciro, abifata nk'ibintu bisanzwe. Nyine usanga byisanga mu bantu benshi, cyangwa se twavuga ko agira amaraso akundwa, ariko nanone ntabwo ajya bifata nk'ibintu bya biracitse cyangwa se ibintu bikaze, yumva ko ari ibintu bisanzwe. Jessica kandi ni umuntu usanga wifitemo kwikundira ibintu nyaburanga. Ibyo ngibyo turabihuza n'ibyo twari tumaze kuvuga mu kanya gato, tuvuga ko ari umuntu ukunda udushya. Usanga rero utwo dushya, cyangwa se nubwo utwo dushya tujyanye n'ubugeni, ariko nanone usanga yifitemo gukunda ibintu nyaburanga, ku buryo ashobora gutemberera ahantu hafite cyangwa se hari ibintu nyaburanga kugira ngo ajye kureba bya bintu nyaburanga biri aho hantu. Jessica kandi ushobora kwibaza uti iyo ari mu rukundo aba ameze ati? Jessica ni umuntu iyo ari mu rukundo aba ashyushye cyane. Hari abantu bajya mu rukundo ukabona nyine ntibabyitaho, cyangwa se bakigira ntibindeba, ariko nyine usanga yashyushye muri urwo rukundo. Ikindi ni uko aba azi kureba neza. Ubwo turavuga mu bijyanye n'ubwiza nyaburanga. Ni umuntu uzi kureba neza, ufite umubiri mwiza, kandi agakunda guhora yishimye. Ibyo ngibyo uzabisanga kuri ba Jessica. Niba uzi Jessica uzamugenzure. Abenshi nyine baba bareba neza kandi bafite uruhu rwiza. Twavuze umubiri, ariko reka dukoresha uruhu. Ikindi ugasanga ahantu ari ahora yishimye. Biragora kumubona nyine yarakaye, nubwo bitabura, kubera ko bitewe n'isi turimo usanga hari byinshi bitubabaza, hari byinshi biturakaza, ariko nanone nyine hari umuntu ujya ubona ugasanga nyine ahora yishimye. Kubona byarakaye nyine ugasanga bibaho gake cyane. Ba Jessica rero nabwo ni uko nguko bameze, usanga bahora bishimye, kandi bakaba bafite uruhu rwiza, cyangwa se bakaba banafite umubiri mwiza. Ikindi kiranga Jessica ni uko Jessica ari umukobwa udaterwa inkeke n'icyo abantu bamuvugaho. Icyo yateguye gukora aragikora, atitaye ku byo abandi baramugezaho cyangwa se baramuvugaho. Urumva, hari
hari abantu baba bafite ibintu runaka bashaka gukora, bafite igitekerezo cyo gukora ikintu runaka, ariko yatekereza uko abantu bazabifata, yatekereza uko abantu bazamufata, bakumva ntabwo ibyo bintu bakibikoze. Uyu Jessica rero ntabwo ari kateye. Jessica niba ashaka gukora ikintu aragikora, ntabwo yumva nyine atewe inkeke n'ibyo abantu bari buze kumuvugaho cyangwa se uko bari buze kwakira cya kintu yakoze. Niyo mpamvu rero tuvuga ko ari umukobwa udaterwa inkeke. Ikindi kiranga Jessica ni uko iyo muri inshuti ni umuntu ugukunda nyine akanakwitaho. Inshuti nyine ziberaho gufashanya, ziberaho gufatikanya, ziberaho kugirana inama, mbese kwitanaho muri rusange, ariko nanone ntabwo ari abantu bose babikora gutyo nk'uko biba bigomba kugenda. Gusa uyu Jessica nyine usanga niba muri inshuti ni umuntu ukunda nyine inshuti ye, cyangwa se akaba yanazitaho, akora icyo ashoboye nyine ngo abashe kwita kuri za nshuti ze. Ikindi kiranga Jessica ni uko ari umuntu ukora cyane. Jessica akunda gukora ku buryo nyine aba yumva ko ibyo ashaka kugeraho yabigeraho kubera ko yakoze, apana kuba yabigeraho mu bundi buryo. Ba Jessica kandi usanga ari abantu bakundwa n'abantu benshi, yemwe n'abatamuzi. Ateye mu buryo abantu bose bamwifuza. Hari abantu bagira amaraso akundwa. Tugeze kuvuga tugitangira mu bintu bimuranga, n'ubundi twavuze ko bisa nk'aho akundwa cyangwa se amaraso akundwa. Ni umuntu nyine ufite amaraso akundwa. Hari ubwo usanga umuntu agera mu bantu batanamuzi ariko ukabona bamwishimiye, bamukunze. Uyu Jessica rero nawe agira amaraso akundwa. Ni uko nguko ateye nyine, ntabwo ari we ubyigira, ahubwo ni usanga abantu babitwa ba Jessica ari uko bateye. Usanga bakundwa n'abantu batandukanye, ikindi batitaye ku kuba bamuzi cyangwa se batamuzi. Mu bijyanye n'amasomo, mu bijyanye n'ubumenyi, Jessica mu ishuri aba ari umuhanga. Ikindi kandi iyo ageze mu mwuga cyangwa se mu mirimo, ni umuntu nyine ushyira imbaraga mu kazi, akabikorana n'imbaraga ze zose, kandi akaba yumva yagira amatsiko cyane, cyangwa se akaba yumva afite amatsiko cyane y'ibyo azageraho, cyangwa se akagira amatsiko y'ibyo ashaka kugeraho cyangwa y'ibizava mu byo arimo akora. Reka tubivuge mu magambo makeya, mu ishuri ni umuhanga, ariko kandi mu kazi ke akaba ari umuntu ushyiramo imbaraga ze zose. Ikindi akaba ari umuntu ugira amatsiko cyane y'ibyo azageraho, cyangwa se y'ibyo bimutegereje imbere kuba byamubaho bitewe n'ibyo arimo akora. Nguwo Jessica wanyu. Niba witwa Jessica, ushobora kuba utari wiyizi, ukaba nyine utajyaga witekerezaho ngo uvuge uti nteye ne, nitwara gute, abantu bambona bate, ariko nonaha cyangwa se muri aka kanya umaze kwiyumva, umaze kumva uko uteye. Fata umwanya wawe rero witekerezeho, urebe ko ibyo twavuze bikuranga cyangwa se ari wowe. Hari utuntu tuba tutari twiza mu bantu, ariko nanone ntabwo bivuze ngo wahita ubihindura bigende burundu. Ariko iyo ufite ikintu uzi kikuranga kikaba kibangamye, wifuza kugihindura, birashoboka. Njyewe nemeranya n'abantu bifuza guhinduka bitewe n'icyo bashaka guhindukira. Ushobora kuba hari ikintu ukora ariko kikaba kibangamira abantu runaka, ugatangira kwitoza kugihagarika, kubera ko ibyo bintu nubwo tuba dufite imico ituranga runaka, ntabwo bivuze ngo iyo mico nyine ngo ni hame cyangwa se ni kamara ko bituhamaho ku buryo bitanahindurwa. Niba twavuze mu bintu bikuranga tukakubwira uti urangwa no kurakara cyane cyangwa se ufata imyanzuro uhubutse, biba bigoye kuba wabihindura ngo bigende burundu ako kanya, ariko nanone gake gake ushobora kubyigiraho bikaba byahinduka. Ukavuga uti mu gihe ko bamaze kumbwira cyangwa se babona ko mfata imyanzuro mpubutse, ngiye gutangira nitoze kuba ntajya ngerageza gutekereza kabiri mbere yuko ngira icyo nkora. Ibyo ngibyo bitangiye kubyitoza ubikora bigoranye, ariko byanze bikunze igihe kiragera ukisanga wahindutse. Rero niyo mpamvu abantu bose tubwira amazina yabo cyangwa se ubusobanuro bw'amazina yabo, muzajya mugerageza. Sinavuga ngo ni uguhindura byose twababwiye bibaranga, ariko byo mubona ko byahindurwa mwajya mubigerageza mukabihindura. Nguwo Jessica rero, niba wabanye natwe turagushimiye cyane. Waba uri Jessica, waba utitwa Jessica, dushimiye buri umwe wese wabanye natwe, kandi twizeye ko muzakomeza no kubana natwe no mu bihe biri imbere. Ntabwo ari amazina gusa dushyira kuri Media Empire, n'ibindi byose tubagezaho, byaba ibiganiro, byaba ibyegeranyo, byaba amakuru, tubashishikarije kujya mubikurikirana kubera ko byabagirira umumaro. Reka tukomeze rero kubana mu bindi biri imbere. Njye mwari kumwe kuri mikoro, ndi Isingizwe Edith. Nimugire ibihe byiza.